sanga abantu baraha barahabutse okay nigira umusirikare gutyo ariko biza kurenga bigera mu rundi rwego kuko nashatse byenda bya mukotanye nshaka ibyenda bimeze nk'ibya gisirikare hari n'icyo mfite nifotoje nambaye cyari kifite ibintu bimeze nk'ibirokoroko mbizi numva nshaka kwigira umusirikare ukomeye cyane ndibuka nigeze ku Kanombe mu kajagari nsanga abantu bari kunywa mu masaha y'akazi nsanga abantu bashakuje mpita mbese mbakanga ndabakanga n'igihe umusirikare ni mvuga igiswahili cya mukotanye ni sasa munafanya cereri hapa sasa tuko tunapigana na adui lakini munafanya cereri hapa mbese ndabakanga n'igihe mvuga igikota mbese abantu bahita banyerera umwe mu idirishya undi munsi y'urugi akabari ngasigaranamo na nyirakabari ngasigaranamo n'umugabo wari umusirikare w'umaneko ntabizi abaramfashe rero bo aravuga ati nabonye uri mugenzi wanjye nabonye uri umusirikare mugenzi wanjye ati baguhe fanta umwete ubwo angurira fanta angurira inyama aho ngaho nuko ne uko ndamusuhuza nyine nk'umusirikare nanjye mu confidence neza gisirikare turaganira iminwa ndayirya ndi nigira umuntu wadanje umusirikare naho kumbi uwe ari mu kazi yamfashe simbizi nuko rero arangije aravuga ati rero ati nagira ngo nyanyereke karita nagira ngo umbwire rero aho winjira igisirikare umbwire unity ubamwo unity sinarinzi ibyo ari byo numva mbese ari kumbaza ibintu nashobora gusobanura ngo iki ngo ndagira ngo umbwire unity ubamo ese winjiriye hehe wakiri aramaza bwa mbere wakinjiriye hehe sanga sinigeze mfata n'ikibuno cy'imbunda sanga sinigeze ngera na kimihuro sinigeze ngera n'i Buganda sinigeze no mu Rwanda rikada nta nigeze nkinjirira si mva kandi kumubwira ko ari cyo nigize nkumva nanone ndakubiswa ndafungitse biranyobera ati none womereze ibyangombwa byawe abanyatsi ibyangombwa birumvikana itabi ryo amatabi y'ubwoko bwose nayanyweye nkiri umwana mutoya mfite imyaka 7 hejuru kuva icyo gihe nariretse ngize imyaka 22 ryampinduye koronike cyane ku buryo iyo nariburaga iyo ntaribonaga iyo babyeyi bandi batari impaga nta mahoro nta muntu naheshaga amahoro na busitabi ntawe naho ibi bihereranye n'amayoga za kanyanga inzagwa amabyeri ibigage za konyake ibyo byose twarabinyweye nageze mu gihe cy'imyaka 20 ndara mu kabari n'abasaza narabaye mbese narabaye koronike narashaje kandi ndumwana mbese iyo ntakizwa nari ntangiye rwose kubona ko nanjye nanjye nari ntangiye kubona ko nzapfa kuko nari ngeze mu rwego rwo kurara mu miferege rwo kugenda mu nzira niyanduza nirukiraho mbese nte yagahinda urumva rero Imana yantabaye ntaragera kure cyane nakijwe mfite imyaka 22 ariko mu kuva mu myaka 5 njyewe nanywaga inzoga hanywaga inzoga niyo bibero yanjye niyo iwacu twarazikoraga twarazengaga ntabwo cyari icyaha nticyari n'ikibazo ariko rero uko wazinywa kose bigeraho zikakugera koronike ukaba umusinzi ukaba umusazi ugatukana ukarwana ukambara ubusa ugakena mbese zikaguhindura kadaveri naho rero ni urwo rwego nari ngezemo ko guhinduka kadavere guhinduka inzoga zikaguhindura umuntu mubi cyane hanyuma ndibuka ko hari ikindi cyobyabwenge niko nakita kuko jyewe cyari cyarantoromatije kicyo urusenda nanywaga urusenda ngafata urusenda nkarusuka mu mazi ashyushye ngashyira mwakunyu ahasigaye nkarunywa umubiri wanjye wose ukaba umuriro nshima Imana nta burwayi nigeze mbikuramo ariko n'abadayimoni barunkundishaga kubera ko
urusenda ruko nyine yo warunwaga wumvaga hari ibintu byinshi ushaka kugukoresha cyane cyane nyine by'ibyaha na urabyumva by'ibyaha bibi kuko iyo waruvangaga nibyo bintu by'amatabi ukaruvanga n'inzo nzoga ukaruvanga n'ubwonko bwawe ufite wagendaga uri nk'umusazi ijisho rigatukura umubiri wose ugahinduka imitsi yose ikarega ibintu byose ukumva uri igisimba hanyuma ibyo biragenda ndibuka ko njya kuza I Kigali nari nanyweye ibyo biyobyabwenge nanyweye urusenda nanyweye ibyo bitabi imbere yanjye mbona umuntu w'umugore utwite ariko nkabona none n'umuntu mutoya ndamuyora turagenda twikubitana hasi mbona ari nk'agakobwa ndamukije buriya ushobora kuba wanyweye urumogi ukajya ubona umuntu ari umukecuru ariko ukabona n'inkumi ukabona afite nk'imyaka nka 15 nirukwereka yuko ari umuntu mukuru ubwo ukabona n'umwana mutoya mbese umwana kwibana nuko ubwo rero mu simbagire mukubise hasi ahita ajya muri koma mugabo we yararaho ngaho aza ashaka nyine kuntema asanga rero ko nagendanaga ibyuma asanga kandi nari nararwanaga cyane ngira amahane kandi ngira umusore nikaraga ku buryo nyine intambara itari gukira abona rero ashobora kubigendaniramo ahita yibuka ajya kuzana polisi iramfata bahita bajya kumfunga wa mugore ajya mu bitaro nanjye barafunga bategereje yuko yenda apfa bakanyica cyangwa sakira bakamfunga nyine ku buryo nyine tutanga amafaranga menshi ariko baba banjyanye kumfunga muri gereza icyo gihe rero narakubiswe kuko yari umuntu mbese ubona muri ubwo butegetsi ufitemo ijambo umugabo yari afitemo ijambo ariko arampiga nyine mbona yuko nshobora gupfa nigira inama yo gutoroka gereza mpita mva ku gikongoro nzi Kigali n'urukeri I Kigali nagiye nzi ko ngiye Butare ariko ngeze Butare mbona ni ahantu habi mbona nahapfira mbona mbese ntazi mpita nkomeza I Kigali ngeze I Kigali rero hari mukuru wanjye hari bashiki banjye mpita nihishayo gutyo nuko barampiga barambura naje kubonana na wa mugabo nari narakubitiye umugore yarakize n'umwana yarakize wa mugabo twaje kubonana nyuma yarakijijwe ubu nawe n'umwarimu nawe yarakijijwe nuko arambabarira kongiye guhura narakijijwe nanjye arambabarira aravuga ati rwose ibyabaye byarabaye none twamenye Imana uhumure nta kibazo ndakubabariye nkorera Imana rero mvuga ubutumwa nanga ubuhamya nkajya njyayo iwacu nawe hari nta kibazo mfite kuko nari narababariwe urumva rero ibyaha n'ibibi byica nabi bizana ingaruka mbi icyo cya rero kirangora cyane kiranstressa nkura ni mbese mura n'ingora nenza mu mujyi nta kazi nzi nta mwuga nzi ntaki urumva narindanyije umwaka wa munani ariko nyine nkiri n'umusore hanyuma biba ngombwa rero yuko ninjira mu turimo ntangira gushakisha ubuzima bwo gushaka amafaranga ariko ntabwo nari nzi kakuga kanjye ko kwiba kakageso kanjye nako kaje gukomereza mu mujyi ariko mbanza ndihisha ndabanza ndiyorobeka sinakagaragaza kugira ngo bashiki banjye batabibona ko niho nabaga ariko baje kunshakira akazi njya gukora akazi k'ikiyede nza gukora akazi mereramo nk'umufundo ariko ntari we kuko ni muramu wanjye wankoreshaga nkajya mpembwa nk'abafundi ariko y'amafaranga ndaye nkayanywera nkayajyana mu byaha hanyuma birakomera n'akazi karananira kubera ubusinzi baranyirukana muramu wanjye akanshakira akazi mu bazungu ku jardinier kubera ubusinzi kubera ibyaha nako kakananira bakanyirukana
mbese nta kazi naregamagaho kubera ibyaha. Ibyaha rero bituma umuntu adashobora no gukora akazi. Akazi neza, wabonye akazi keza, wabonye ugushakira akazi, ariko kubera uri umusinzi, kubera uri umujura, kubera ufite amanyanga k'akazi ntukagome. Ubu ari abantu b'abashomeri ariko bari baragize amahirwe yo kubona akazi. Ariko kubera ibyaha, kubera ubusinzi, nta kazi bazabona. Akazi bazabona kuko mbese icyaha kikubuza amahirwe yose Imana yaguhaye n'abantu baguhaye icyaha, kandi ufite abantu bakomeye, ufite inshuti, ufite abavandimwe bakakugeragereza, ariko kubera icyaha kikurimo kigatuma n'abantu bakuzima. Kubyagezeho n'abantu baranzinukwa, urumva, baranzinukwa barandeka kubera ibyaha, ati uriya umwihorere. Ubwo rero mva muri kwa turimo twiza, mva muri ka kazi keza, mva muri ya mirimo nabo gukoraga yamesha amafaranga menshi, ninjira mu kazi ko mu rugo kandi bitari ngombwa. Akazi ko mu rugo ndagakora, nako nakirijwe ndagakora, ariko nkabona ntikampaza, igifu cyari kimaze kukweduka, kuko nakavagamo nkajya kunywa inzoga nasinda, ngagakora nasinze, mbese ubwo rero bikaba ngombwa yuko uwo nkorera nkamukorera, ariko namwiba, kuko amafaranga yampembaga yabaga ari makeya atampaza. Yantuma ibiro 20 by'umuceri agura 18, yantuma inkoko 5 nkagura nkazigura, ariko igiciro nakigabanyije. Ni ukuvuga nta kintu ntakoragaho amafaranga, hari naho nayataga, nayibaga, nkavuga ntibayanyibye, nayataye bakongera bakama ndi cyangwa bakankata, ariko icyo gihe nayabonye. Ntibaha abana minerivari nkazipusika nkazitwara. Nari manyanga cyane. Ndibuka hari uwo nigeze gukorera mutwara imbaho zose za madiriye, nkajya urubaho rwaguraga 400 ya kera yari menshi, nkagenda bakama icupa ry'urwagwa, kandi icupa ry'urwagwa rigura 50, urubaho nkarugura icupa ry'urwagwa, neza icyumba cyose ndakimana. Maze kwihana cyakoze, nasabye imbabazi abo bantu, mbasaba imbabazi, barambabarira, kuko iyo wihamye nyine bisaba ngo usabe imbabazi, utange ubuhamya ariko wasabye n'imbabazi. Kuko naje nako kazi kumera nk'ukavuyemo nk'umwaka umwe, nshaka nyine kwicururiza utundi tuntu tw'amatabi, gucuruza inzoga, gucuruza ibintu nyine by'amapeteroli n'ibindi, ariko numva nabyo bitampaza nkabivanga no kwiha. Naba nabicuruje ku mugoroba, ariko ku manywa ku mugoroba nkajya gutera dedo. Dedo wa ni ukunyura ku muntu ukamutwara amafaranga uyajambuze intoki ebyiri. Rero aho ngaho niho hantu nibuka nafatiwe. Nigeze kwiba mu isoko ry'igikondo baramfata, isoko ryose rinturukiraho, barankubita, unkubise umutumba, unkubise igisheke, unkubise ikara, n'abo twibanaga nabo barankubita, barankubita, umva, banciraho imyenda, baranshorera, banjyana kumfunga. Icyakoze icyo gihe ngira Imana, mushiki wanjye araza arangombora, asabira imbabazi, anyunkura mu maboko y'abapolisi, amafaranga ayakuba nka gatatu ayo nari nibye, hanyuma arayatanga barandekura. We niyumvaga yuko naniba yanavuga ati musaza wanjye baramubeshyera rwose, ni abantu b'abagome bamubeshye, kandi jyewe niko kazi nakoraga, nawe naramwibaga. Yacuruzaga mu isoko, yarangara gatoya nkaba nayakuruye nkajya kwinywera urwaho. Urumva rero ni muri ubwo buryo ubujura nabukoze. Hari igihe warangaraga gatoya nko ku igare rikaba riragiye, cyangwa kandi kakuma umuntu yagurisha ukabura kabuze, ariko ayo mafaranga nta kintu yamaraga, sinzi n'icyo, mbese sinzi n'aho yagendaga, uko wayabonaga atakuvunnye ni nako wayatangaga, ukagurira abantu inzoga, ukajya mu mafilime, ukajya mu mipira, ukayapfusha ubusa. Gusa hari icyaha ntigeze nkora cyangwa ngo ntange wa mafaranga, ntabwo nigeze njya mu cyaha nkora ubusambanyi.
ntabwo nigeze njya mu ndaya sinigeze nkuri cyacu rusamba icyo nico ntajya mbona njya mbona yuko imana yacindindiyemo kandi imana yangiriye neza hanyuma hari ikindi rero cyo kurwana narwanaga cyane ngabita abantu ishuri ryose nkaryirukana kod nagendaga ibyuma mabuye ngera mu rwego rwo kwigisha karate tukajya twirirwa inyamirambo twirirwa twikaraga mu byuma twirirwa mbese mu mashyamba turwana n'ibiti dukubita amazu ku buryo umuntu mbese wirirwaga wiyigisha ku buryo wakubitaga umuntu ukagira ngo ni igiti kimukubise nigeze gukubita umugabo rwose ari igikondo ufite nk'ibiro nka 80 kandi gene narakana mfite ibiro 45 ndamukubita umugabo arapfa cyakoze nawe yampize igihe kirekire ngo anteme tuza guhura nuko cyakoze ndagenda ndamugurira nshaka abagabo mugurira inzoga turiyunga ariko akumpiga ngo anyice ariko nari naramukorera isoni naramukubise si umwe si babiri baranze mu mujyi banyitiriraga umumaji witwaga Maitre Kajosi kubera ukuntu nanjye nagurukaga narwanaga nagiraga amahane nari umwana mubi cyane kubera ibyo biyobyabwenge nanywaga ariko mfite nyine n'ubwo buninja bwo gushaka nyine kwiga kurwana nari mfite amahane menshi cyane nari ngeze mu rwego rubi nk'ubu ngubu ku maboko yanjye hano handitseho amazina yanjye nandikishije umusumari numva ntashaka mbese umuntu mbaza amazina nakijijwe ngiye kwiyandikaho ibintu bibi cyane bya tatuwaje kandi rye nandikisha umusumari mubisi bya tatuwaje byari bitaraza nari ntarabimenya ngiye kwandikaho umusaraba wa Hitler na type twagendaga twambaye ibituza gusa nyine kugira ngo abantu babone ko turi abantu b'abaninja abantu bakomeye cyane ibyo tureba muri filime tugashaka kugira ngo tubishyire mu bikorwa natwe naho rero nafashwe ngeze agarutse wenda ubundi ubuzima bw'ibyaha bari bwinshi wari utuntu twinshi ariko izo ni zo mbaraga mbi imana yatuvanyemo nacyo gitangaza gikomeye imana burya ikorera umuntu cyangwa se yadukoreye nuko yatuvanye mu byaha hari akantu kamwe ujye utangaho ubuhamya wanakoze ngira ngo warakijijwe wenda kugira ngo tubifatikanyeho nabyo wabikomerezaho kukwigira umusirikare ukuntu nigize umusirikare njye ubundi kuva na kera nakundaga igisirikare ngakunda abasirikare ariko nta mahirwe nigeze ngira yo kukijyamo natangiye gushaka kujya mu gisirikare cyo kwa Habyarimana tukirukanka tugakora amarushanwa tukagira gute ariko ntibadufate sinzi icyo baheragaho banga kudushyira mu gisirikare bishoboka kuba ari ya moko barebaga cyangwa se n'ayo macakubiri ntitugira kujya mu gisirikare byabaga bisaba mbese umwana w'abakire umwana wize umwana w'abahutu umwana mbese kugira ngo ujye muri kiriya gisirikare byabaga ari nk'irindi shuri rikomeye bwabaga ari ubuzima iyo wakijyagamo harahembwaga wageraga gute ariko sinagira amahirwe yo kukijyamo icyakoze nkabakurikira aho bajya amafunzo bakoraga nkagenda nyiga nkagenda bakurikira mbagenda inyuma ndeba ukuntu banyura mu bihuru ndeba ukuntu babakubita ndeba ukuntu babakuba ndeba ukuntu bambara ibyatsi nanjye nkagenda mbagenda inyuma nkajya mbyigisha njyenyine icyo gisirikare cyo kwa Habyarimana ndinda mbese nkibura ndinda nza mu mujyi ntacyo mbonye icyakoze twakoranye abasirikare twakoranye ibintu bitari byiza byinshi nkajya mbashyira indaya nkabashyira itabi nabo bakajya nyine bampa ibiryo bakampa ibinyama hari ibyo twitaga ngo ni igameri bakanyuzuriza igameri ibisuperi bariragaho bakanyuzurizaho ibinyama n'umuceri ibyo niberagamo rero wabonaga ubuzima bwanjye nakundaga abasirikare ariko nkumva nanaba n'umusirikare ariko sinigeze ngira amahirwe yo kuba umusirikare rero maze no gukizwa noneho nibwo yanasubiye inyuma gatoya naje kubatinya naje abasirikare naje kubatinya kuko baradukubitaga hari igihe wajyaga ukuntu ukabona baragukubise
kubita twajyaga kureba imipira n'amafaranga dufite tugasimbuka amastade bakagukubita inzoka zigapfa ariko ngenda mbakunda ariko ngenda n'abatinyi mbona ribabi nyuzaho igisirikare ndakizinukwa no kukijyamo ndabireka rwose mbona ko atari ibyanjye mbona ko atari ibyanjye mbona ko bijyamo abantu bateye ukuntu ndabireka rero igisirikare cy'inkotanyi cyaje maze gukizwa narakijijwe yenda ndaza kugarukaho ukuntu nakijijwe turaza kubivugaho cyabaye rero narakijijwe numva birambabaje kubona rwose baje ntari bubone ukuntu mbese nanjye ariko nshaka kujyayo ariko bihuza nuko ngeka ko sino gukeka imana yabonaga ko igihe cyanjye cyo kuba umuyobozi umupastori umwarimu kigeze ngewe nabizi imana iri kumpamagara kuba umukozi w'imana nanjye ndi kwihamagara kuba umusirikare ndetse nabo bashakaga ko njyamo ariko imana nayo imeze nk'itari gushaka kunyemerera sinari mbizi ko imana itabishaka nta nibyo niyumva nge nari mfite irari ryo kujya mu gisirikare numva nanabishaka nanabikunze nuko nyuma nza gufatwa rero n'uwo mwuka wo kugira ngo nanjye nigire umusirikare kwigira umusirikare byatangiye mbakunda noneho nkabona ni bakuru banjye nkabona ni bene wacu nkabona mbese ni abantu badukunda nkabona noneho nanjye nkajya ngenda inyuma ngenda mbakunda mfatwa byinjiriye rero mu bintu bibiri kwigira umusirikare byinjiriye mu bintu bibiri byinjiye mu kintu cy'ubwibone byinjira no mu kintu cy'urukundo urumva njyewe noneho nagize ubwibone bw'uko abasirikare mbona bankunze noneho ninjirirwamo n'ikintu nanone cy'ubwibone yuko y'amoko arongera aragaruka buriya jenoside irangiye abantu bongeye barihembera ku buryo umuntu yari yarakiriye agakiza yarakijijwe yongera asubira mu bintu by'amoko rero nanjye byaragarutse ngiye kubona mbona ni bene wacu bafashe igihugu mbona mbese ni bakuru banjye mpita ubwibone buba buraza numva nanjye mbese mbaye nk'umusirikare navuga ni okay nubwo nari umusirikare ariko ndabona nanjye meze nsa n'abasirikare nanjye ndabona meze nk'umusirikare mbese nigira nk'umusirikare ndibuka twari turi mu rutoki rw'ikarama hariya mu Kigali nkagera ahantu bari gucuruza ahantu babazi inyama ahantu bafite ibiryo bafite umuntu ntimushyire ahantu nkabitwara ku ngufu ntimumpereze bakampereza nkagenda nkareba abantu dusa nkahita mbibashyira nyakira namwe murye ntimukomeze kugende nta muntu icyo gihe barandebaga ntagire umuntu uninyuka kunkubita cyangwa kumvuga bagakeka ko ndi inyenzi bakavuga ati uyu muntu nawe ati ni umusirikare nabona mbese bantetse gutyo bananyubashye gutyo mwumva nzanye mbese confidence nzanye ubwibone ninjira gutyo ni ukuvuga ngo ntangira gutyo gahoro by'ubwibone ariko ntaraba umusirikare ntaranabyigira byo gukanga abantu bakabona nanjye nteye ubwoba nuko ubwo mera nk'usohotse mu kintu cyo gukiranuka mu kintu cy'agakiza nibagirwa ibintu imana inkoreye okay tuba turagiye tujya baratujyana ahantu butamwa nkomeza uwo mwuka ariko nkawukomezanya n'uburokore ariko nihishemo ukuntu nuko ibyo sinabigaragaza aho ngaho nkomeza gusenga ariko karanyinjiyemo akantu k'ubwibone noneho rero aho byaje gukomerera ni muri 1995 ajya kumvuza aravuga ati nukira tuzagaruka kukureba ariko nta kindi kwari ukundebera kwari kugira ngo banjyane mu gisirikare ubwo ngakira bakagaruka kuza kwandika no nanjye kugira ngo banjyane mwongera nkarwara
mbese indwara niyo yampemukiye nkarwara nkongera nkarwara ya ndwara bakajya kumvura bakanera inshinge bakampa imiti gutyo nari nzi yo mva aho ngaho bata mbese ntabonye ukuntu njya mu gisirikare numva birambabaje numva ndababaye bandi babajyanye gyebo ndwaye bahagaruka kunjyana bagasanga ndarwaye numva birambabaje noneho ndavuga ni okay gyebo rero ubu ngubu ndumva ntari n'umusivire bita numva ntari umusivire numva mbese nkundana n'abasirikare ngene n'abasirikare menya imvugo zabo materime yabo ndayamenya nita numva sindi umusivire kandi ntaho nakinjiriye nta sinigeze mu musirikare ariko nishyiramo mu mutima wanjye ko ndi umusirikare kandi nkavuga ni bugiyewe nzajya umutekano nkurinda kandi nzajya mfasha abantu nta muntu uzarengana mpari nk'umuntu w'umusirikare nta ho nigeze mu musirikare ariko nkumva nk'umuntu w'umusirikare nta muntu uzarengana nde aho rero niho ninjiye mu gisirikare ariko mfite urukundo ndavuga ni jyewe nza umusirikare ariko utarenganya abantu utabara abantu urinda umutekano niha ibyo kurinda umutekano no gutabara abantu no kuvugira abantu no kurinda abantu no gukiza abantu barwana no kubuza abantu gusinda no kubuza abantu kunywa mu masaha y'akazi ariko ntari umusirikare mbese niha akazi nkajya gusenga ariko ku mugoroba nkajya ku kazi ariko barokore twasenganaga ntibabimenye ariko jyewe baranabikekaga ariko ntibabimenye kuko aho nabikoreraga navaga nk'igikondo nkajya nk'ikanombe urumva nkava nk'igikondo nkajya nk'inyamirambo ntibabimenye cyangwa nk'umugasicyata gutyo cyangwa nk'iremera mbese sinabikoreraga ahantu abantu banzi sinahakangiraga abantu ariko naho narabakangaga kuko ari nabo najyaga ngafata nk'ikayi nkababarura mbabaza ko bibaruje ko mbese kuza hano muri karitsiye aho baturutse nkabakanga ugasanga abantu barahabutse okay nigira umusirikare gutyo ariko biza kurenga bigera mu rundi rwego kuko nashatse ibyenda bya mukotanye nshaka ibyenda bimeze nk'ibya gisirikare hari n'icyo mfite nifotoje nambaye cyari kifite ibintu bimeze nk'ibirokoroko mbese numva nshaka kwigira umusirikare ukomeye cyane ndibuka nigeze kujya Kanombe mu kajagari nsanga abantu bari kunywa mu masaha y'akazi nsanga abantu bashakuje mpita mbese mbakanga ndabakanga nigira umusirikare ni mvuga igiswayire cyane cya mukotanye ninyini sasa munafanya cereri hapa sasa tuko tunapigana na aduye lakini munafanya cereri hapa mbese ndabakanga nigira mvuga igikota mbese abantu bahita banyerera umwe mu idirishya undi munsi y'urugi akabari ngasigaranamo na nyirakabari ngasigaranamo n'umugabo wari umusirikare w'umaneko ntabizi abaramfashe rero bo aravuga ati nabonye uri mugenzi wanjye nabonye uri umusirikare mugenzi wanjye ati baguhe fanta umwete ubwo angurira fanta angurira inyama aho ngaho nuko ni uko ndamusuhuza nyine nk'umusirikare nanjye confidence neza ya gisirikare turaganira iminwa ndayirya nigira umuntu wadanje w'umusirikare naho kumbi we ari mu kazi yamfashe simbizi nuko rero arangije aravuga ati rero ati nagira ngo nyanyereke ikarita nagira ngo umbwire rero aho winjira igisirikare umbwire unity ubamwo unity sinari nzi ibyo ari byo numva mbese ari kumbaza ibintu nashobora gusobanura ngo ngwiki ngo ndagira ngo umbwire unity ubamo ese winjiriye hehe aramaza bwa mbere wakinjiriye hehe sanga sinigeze mfata n'ikibuno cy'imbunda sanga sinigeze ngera na Kimihurura sinigeze ngera n'i Buganda sinigeze no mu Rwanda rikada nta nigeze nkinjirira mva kandi kumubwira ko aricyo nigize nkumva nanone ndakubiswe ndafungitse biranyobera ati noneho mereze ibyangombwa byawe abanyatsi ibyangombwa ati mbwire bwa mbere uba muyihe yinite biranyobera ubu wakinjiye aho nakinje biranyobera buriya rero abantu bigira njya mbona abantu bigira abasirikare abantu bakiyambika imyenda ya gisirikare ukabona bambika bambara za maduwaduwa n'ingofero zabo ntabwo bazi ibyo bakina nabyo yewe mbakenda kajya gusa n'aka gisirikare ntabwo nakambara
burya ngo utaranirwa garamya gira ngo ijoro riri hafi muzwe yimo sirikare ariko uwo mugabo yarambwe ati rero nimba utambwije ukuri ndakufunga kandi no kukwica wowe ushobora gupfa kuko wowe wowe urinera hafi wowe avuze ngo ndinera hamwe numva ubwo bwaje ari kureba ikintu ikintu nsa ari kureba ikintu meze n'iki byose ngo ndinera hamwe ndumurescape mbona ni danga mbona bya bindi nta mikino irimo ndavuga ni rero ngiye kukubwiza ukuri yakubwiza ukuri ariko mbabarire ntumfunge ati ngaho mbwiza ukuri nicyo kiri bugukize ndavuga rero ngiye ntago ndi umusirikare kutese kandi winjira umusirikare umbwira ko uri umusirikare usohora abantu ngo uvuga igiswahili uvuga ngo urapigana na haduyi haduyi upigana nawe ni uwo ni nyine ni ubuswa ni ubwibone ni ubugoryi nditukana n'igira ikintu atewe ati muri iki gihugu haracyariho haracyariho injiji zimeze gutya muri iki gihugu hari nko muri ryari hari muri 95 biramaze muri iki gihugu hari injiji zimeze gutyo ati noneho ndatangaye uri muzima se nkuri umusazi abwo ni ndi muzima nago ndi umusazi ngatinye kumubwira ko ubwo nasenga mba nari natakaje atoke ati ariko ngeraho muri kwa kuri namubwiye ngiye kumubwiza ukuri ndamubwira ni rero ngiye kukubwiza ukuri ngiyewe ni ndi umurokore wageze ni wo mu bapane konto ati ati sha ati reka nkubwire ati nisanga umbeshye naho ibyaha biri kuba kabiri ni ntabwo nkubeshye ubu nabimenye ndakubwiza ukuri namenye ko ariko kuri bunkize ati sawa ati ambaza uyobora Kimihurura ndamumubwira ambaza umushumba uyobora Nyarugenge ndamumubwira ambaza uyobora Gikondo ndamumubwira ambaza uyobora Igihogo ndamumubwira ambaza uyobora Remera ndamumubwira ambaza mazina y'amakorali ndayamubwira byose ndabimubwira uko umusubira inyuma nashatse kuvuga ko ndi umusirikare wa Yesu numva nabyishe nshaka kumuririmbira indirimbo ya 28 mu gakiza uvuga ngo twarabatoye ngo turabasirikare benshi ngo bogejwe mu maraso numva nabyishe nshaka kumusomera mu Befesi igice cya gatatu mu ntwaro z'Imana ngo mbishyire mu ntwaro za kirokore n'ibintu mbese sanga ukuntu ninjiye nigize ninja nigize umukomando nigize umuntu w'umuyobozi nsanga nabyishe ndavuga ni nafatitse mubwiza ukuri rero ndavuga nti kuyoba bibaho n'ubugoryi bubaho n'ubuswa bubaho bimbabarire nkubwije ukuri atumbwije ukuri ati rwose atumbwije ukuri ati cyakose ndakubabariye nawe araseka yagezeho araseka aravuga ati mba ati ndakubabariye ariko reka nkubwire ati uzapfa ati nutihana ngo ujye muri ibyo birokore byawe ubikomeremo ati uzapfa atuzapfugwa yabonaga urwanyica akabona rurahari kubona ko kwigira kuzirikara atari ibintu byoroshye ubu yaba azi n'amategeko azi n'ingorane zibamo njyewe urumva nari vashi ntacyo narinzi ntiurambabariye ndakubabariye ati ngaho genda arandika ndagenda ubwo mpita ntaha ariko sinigeze mbireka yenda ngo urambabariye ahubwo nakomereje ndibuka ari igihe bigeze.